Ngayo ko uyu munsi nanoze. Noneho ejo nakoreye 8000, uyu munsi sinzi niba na versement iri buboneke. Wabwiye ko boss maze kumugeramo iminsi 3 nta n'igicwa munsi. Azaguha nyoko. Nibyo, nahise ngiye twarafatanye. Yewe, Umushinwa aba Umunsi yanze. Hari agatumwa najyanye, ndashaka mukampaye nomero zabo. Ehe. Ariko wagira ko Ni karibu kiriya. Akira. Ni karibu. Ngo guki? Ni karibu kiriya. Uri kuma kasike, urabizi ko nje gute? Murajya he? Muragana he? Ariko njyewe ndatwara umukobwa. Isaha se nta telefone nzi, nyibagiriwe mu rugo. We, mbwira isaha. Isaha se mbanza mbwira ngo Ntabwo se wowe wikataka bagenzi urose, ntabwo ari uko bataka, umvere ku gasima. Umva se. Umva kiriya, none se uri? Ariko bite byawe, waretse kuba bimeze bite? Ahantu tugiye ntabwo tuhazi. Yitwa mwese baba mwitwa? Mutubwire, nta kibazo. Uno musheri wanjye avuga Icyongereza, muvugane niba ushaka ko muvugana. Icyongereza se shababyihoreye, njyewe ntabwo nigeze niga Icyongereza nkiri ku ishuri. Papa yarambwiye ngo ngize twibumbire amatafari Icyongereza nzaba nkiga, none dore ngo nguko nzakura. Uravugana n'uyu ariko. Wewe w'Ikinyarwanda. Nguko nzakura ngo Umva se. ngo niko nzajya ngenda nkimenya, none ndinze nzana uruhara sha, Icyongereza. Umva we motari. Urase nta gikigazi ngo tukivugane. Umusheri wanjye uramugira umukiga, waramubyaye? Eh? Tuvugane kuba chéri wawe, niyo mpamvu batavugana. Tuvugane motari. Eh, mbwira aho ugiye. Kacyiru nangahe? Kacyiru ni 500. 500 se? Ngiye kugura ikibanza. Nizi ikibanza ngaho, ariko abagenzi b'iki gihe mwongere mwabaye muto. Ongera umutware, jye yananiye. Barakunanije iki se ariko? Nawe. Uyu nguyu jye ntabwo, reka reka. Ubugeni aranumiwe. Iyakiriye. Abakobwa nk'aba biyumva. Iyakiriye. Reka reka, ntabwo. Kacyiru nangahe? Mbwira tu. Kacyiru ni 2500. 2500 se? Ngiye kugura. Wishyura angahe? Nishyura 1000. 1500 cyica. Reka reka. Ariko se ubundi bubesha, jewe abakiriya bino bo mwino minsi bananyobeye. Uzi ko hano hantu ari iwanjye ariko muhagaze? Mama yawe Game over. Agasima nk'aka nkavuye, none se niba ari umuntu, ubundi boss umeze gutya abaho igire. Bosi ubundi we ni bwoko baba bafite amafaranga ubu wowe. Gabanya rero amafaranga. Ubundi urabona ubu uyu mugabo, urabona tumugejejeho ubundi yatwite. Abagabo nk'aba hari igihe baba bayafite. Turamutwara angahe se ko muri ufite amafaranga angahe? Yakubwiye yuko avuga, nakubwiye yuko ari Umufaransa. Ariko se nta gikigazi no kuvuga. Ariko imyaka umaze wumvishe Umufaransa avuga igiki? None se ubwo niba atazi kuvuga igikiga, nanjye nta Cyongereza nzi, najya gutega abandi. Amafaranga ya nyuma ngiye kuguha. Natega abandi. Amafaranga ya nyuma ngiye kuguha, ndaguha 150. 150, ugenda uyagura isi. Ubwo Se nihagaze. waje kugura imineke hano? Mpagazeho nk'imbwa iry'uruhu, ubwo mwambonyemo karori. Abameze nk'imondo. Ababosi nkamwe turabarambuye shuri. Nk'imondo wowe. Ariko we mutari, Oya, siga. Uwo musisita uri guhereza kasike mwavuganye? Ariko rero tutavugana, ntabwo umubwiye ngo aze yicara. Ni 500 ariko ari buguhereze. Ntimukomeze kunsakurisha, iyi moto narayiguze, ntabwo ari Ariko abagenzi ukuyemo nkamwe ubundi ukujemo bwoko. kasike. Abagenzi nkamwe. Ukujemo kasike. Musaza. 500. Ayanyu mufata nanga. 500 se kigenda? Cyariho 700 kugenda. Wari uciye 500 mu kanya, ariko motari. Oya, jye nasanze aho Abagenzi nk'aba banyuze amafaranga bafite. Tugere he, icara. Guhereze kasike by'imuhereze. Amafaranga wayemeye cyangwa uza ku Cyangwa unanyishyure mbere, wenda abona uzanarenga Motari. hasi zarize. Umusisita wanjye nakubwiye ko Reka nkubaze, umubosi nk'uyu ufite amakoti yacitse, njyewe ntabwo umubosi nk'uyu mpereza kasike. Nta kasike ndaguha, ariko Nabivuyemo pa. Noneho ubu naranumiwe. Ntaza gushwana nawe. Icya mbere si uko nywa Oya, amafaranga. oya, Ni wa bosi wirukankana kasike. Oya. Zana. Oya, reka nkwereke. Eh. Reka tubareke amapantaro barasa, afite icyo turi bufate. Watwaye Ririya umukobwa. kote ko ryanoze. Kuko ari umukobwa niwe ufite uri mu mazi abiri, icareho, icareho tugende. Motari, gabanya irari ubwo twumvikanye. Ngabanyirari si ubwo nkugize. Satani, reka mbwire, Satani, reka mbwire, ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Mu majipo ibyo birakureba. Ariko si ubu nzabigenza, dore abamotari. Tuzi ko yanguye impunguzi. Bacu sha wowe wanjye Abana se baba bari amasugi. namukuye iwawe inyambo. Kandi We motari. Ujya imbere. Hanyuma? Nidukata ninkata ikorosi, ubwo nawe twaje aho uri bunyure. Motari. Aho ndanyura se ndahazi se tugiye se gahunda se? Ni kwa kundi we. Ni kwa Uretse gato, motari. Koko. Motari. Yewe data we. Umva, abanza wumve. Ibintu byo kugenda uncundira umugore, umucunda nk'aho muri mu buriri, ndabibona, ndagutera ikintu. Ko se mucunda, ko namwe mutuye ahantu habi? Iyi mikoki ni gute atagenda yicunda? Imikoki hano ruguru ntabwo ari kunuza. Kuri kaburimbo? Kuri kaburimbo nyine. Muza kuri kano gasaba, mutaje kuri kaburimbo mwanogeye. Sha. Fata moto tugende, ubu ntabwo njya nambara byo kasike. Gukomeza ambara kasike wowe. Urambuza kwambara kasike. Yego. Wambaye kasike. Aho unyura urahazi se? Eh, ndahazi. Kunjyanira umugore nkagutera Harya ngo icyuma mu mugiye mutwe, we? sha. Harya ngo mugiye? Twakubwiye Kacyiru, abamotari. Banza wumve urugendo tugenda. Mfata mu bitugu, mfata hano, mfata hano. Nagufata. Oya, mu bitugu, fata, ufata hano. Nagufata. Aho ngaho. Ntureba. Umugore wanjye ushobora Ko ni mugore jisha abantu, abagore bose tumaze gukora ibi, niwo mugore w'igitangaza mbese wabonye. Twari umwari, umugore wa kimotari. Banza ugende wowe, ugiye kwa kundi nyine, nawe ugenda hazi. Ubundi Motari. aka kagabo niko kawe? Ni Cyangwa? Kacyiru kuri MTN. Ubwo nushaka kuzana ibindi bintu Umva se. nkamuha. Aho mugiye ntuhazi se wowe? Ni Kacyiru. Motari, motari. Eh. Ni ibyangombwa mucishe nyine kwa Haya, ngo mugiye musanza kwirinda. Wa kimotari we, ufite ubwonko bwinshi. Uyu nguyu umujyanye mu gakingi. Harya kuva hariya tuvuye tukigera n'ubwo nangahe? Mbo yose hamwe, kugenda no kugaruka. Ngeze ndi kugenda ugenda ngaruka. Ntabwo duhagurutse tugiye tugifata kasike ya vuba vuba cyane nyitwara. Ngo nangahe? Ni 2. Ibi si tuhaguruke twumvikanye 5. Ariko 5 ubu ntabwo mureba ko twabageze rero muri karitsiye. Oya, ariko mutari nawe ujye ugabanya akaguru, reka bakwishyure. Ntiwumwishyurire. Umva motari, twumvikanye 5, bishaka ibintu. Urarenzaho ibiceri 300. 300 tugeze muri karitsiye we. Twajya mutugeza muri karitsiye se? Nese hasi muri karitsiye hari ubwo ari ku muhanda? Muduha yacu wowe. Eh? Nayi namaze kuyohereza, murebe kuri telefone. Urayohereza se warbajije? Mbese ariko noneho kandi nibyo navuze, aba bagabo ni abatekamutwe, ndagakubitwa n'inkuba. Yacu mani we. Njyewe njerisi uzabaririze, nta muntu ujya unyambura. Ushobora kuba imikino, iyo mikino mujye muyireka. Motari, uri kuvuga ngo ntabwo. Buriya reka mbabwire, hari imikino mujya mukina ngiye mutazi. Njerisi nta muntu ugenda unyambura. Ishyura amafaranga 2700, niba utayishyuye byihore, ngewe ntabwo wancika. 2700? 2700 rwose, hano zitwamanutse no muri karitsiye. Ariko se, ariko umva rero, uva mu Kugenda umuntu akigumirayo. Motari, ba witonze. Umva waje karitasi, ariko kandi dore mwene sinabikubwiye. Uraduha yacu ntayo. Ndayabahereza. Kanda akanyenyeri. Ntagire vuba. 078. Nta soni, mwebwe muzajya mutwara, twebwe twaje gukora ubuntu wowe. Nangahe? Ni 3700. 3. Ndamuhaye we, banza umuntu yashyire kuri fone ye. Ubwira nimero. 78. 78. 38. 48. Ariko se nkugize ne Vuba oya, njyewe mba ngomba kugucunga ariko. Arajyana abantu, nari nakubonye kuri umutekano. Iriya moto umuntu yanayigurisha. Urabona ko nayohereje. Wowe wayohereje, aya ngaya wayohereje. Amafaranga mugire vuba, turi gukerera. Gira amazina nyine. Ntabwo twebwe tuba twaje muri ibi ngibi bintu by'aho ngaho by'amafaranga. Karimanzira waribonye? Karimanzira Teofile, nkabona atari yo, ariko Ubu se Karimanzira arimo? Ndabona atari yo. Mbese muri Umva rero Witonde motari. rwose, atwishyura ibyo byatu. Nakwishyura, ariko wa motari. Twishyura n'uriya rero. Wowe wishyure. None se niba amafaranga washyizeho? Ubu yuko ufite bwo kuza kuzenguruka umugore wanjye. Ariko se kuba muzengurutse bikuriye? Umukandara Uyu wawe. mugore iki? Uburyo unzengurukira umugore. Ese umugore wowe bose baramuriye bose. 078. 078. 46. 24 988. Amazina nutabona Angelisi ntuyohereze. Ngerisi Kidamage. Eh. Ariko wita motari. Igihe nahereye nk'ubwiye ko hano hantu uri kurebamo n'iwawe. Uyu mukobwa Twigendere. Yaje se kutarebye ko amafaranga yaje? Amafaranga nayabonye. Cyaragaye, warebye ko amafaranga yaje. Abo tugira abagenzi b'uyu munsi, ngire nawe sha. Umumotari kigali yabaye ngo ni umumotari. Sha. Ni akababaro nta. Chérie, ahantu ariko wagira ngo bajye bamenye ko turi hose. Ntabwo nigeze ndakubwira. Ntabwo ibyo uzi ubabwira ese? Ntabwo bari buze bikagenda nabi? Bari babimenye ryari se? Byeretswe. Wari wabyeretswe se? Nibwo wasanga wabyeretswe. Cya kimotari rero nagikuyemo ino note ijya kuba ibanza ari Tanzania kabisa. Ese ntabwo wari budusange hano? Iyi note se urayibona ute? So, ndabona ari nziza ahubwo no kujya kuyivunjisha. Abeshya, inote ni nabi ngo ni neza. Kubera se nta kuntu umuntu yajya kuyivunjisha akayabona? Neza ko ufite ubwoba bwinshi, cyangwa hano ntabwo ari iwanyu? Oya, ni iwacu. Ntabwo ari iwanyu mwese kuba batakiriye umuntu w'umugabo. Uzagira ngo bagiye kuza, ariko nta kibazo ko dutegereje. Mutegereze. Abasa, bite? Ni sawa. Amakuru avuga we? Uyu ni mama wawe, yego. Ko mwicaye ahari? Twaje nyine mu rugo tu. Mbese ninde wabahaye kare? Ninde wabakinguriye? Ariko hano hantu ni hanze, sinzi impamvu noneho mufite n'umuryango. Oya, noneho twicara turi kota akazuba. Niyo mpamvu akazuba ka saa 11 kari kenda kunkoraho umutwe. Igikorwa cyanjye cyarakoze, Mana yanjye, haguruka. Bimeze bite mwana we? Amakuru se? Kaka sonda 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 se bakikangukira. Bimeze bite muzehe? Wowe iki? Yampaye. Ntaho ndebereye abana b'iki gihe. Se mata, uyu mwana namutumye koko. Bose baraza bakanicara, muhaguruke. Muhaguruke. Ngenda bura ahantu niyo. Haguruka. Haguruka. Umwana wanjye, icara hano tuganire. Madamu, icaraho. Aka gasigare gahagaze nka bombo yo ku gati. Ubu tugiye kuganira mpagaze, nari nzanye inkwano. Inkwano. Baricara hasi wowe. Icara aho ngaho sha. Reka, ntabwo nakwicara. Mwagiye mureka. Ariko se ubu ngubu? Muzehe, iyo wifata ukamagarika uba ubona ntacyo mvuze. Ahubwo se utanamo gake, urimo kubonera ikibugaze mbanze mwana w'umwana wanjye. Nahagarare hariya, hagarara hariya. Uyu muntu ni muntu ki? Madamu rero, ntabwo nari buze imbokoboko, nakuzaniye akantu k'amaguci. Si urabona imyaka ugezemo ni myinshi, guci gusa utuntu tw'utunayiti. Ngabo kazize guhagarara hejuru y'abantu, ariko shaka mvugane nawe mpagaze. Ni nabyo nashakaga ariko. Babwirire. Nta kuntu twari buvugane uhagaze njye ni ariko se. Ujya wowe uretse kwicara. Iki cyahi unzaniye kanyangirira muri iyo misatsi y'umugore, uzita umujyana muri salo ukuntu biba byamvunye sha. Mwese urabona ataradefirije, sinuzi. Ndi hafi kumujyana muri salo we petit. Ufite icyo kibazo ubundi hano? Nta kibazo mfite. Ako si ubwo mwaretse koko? Ubona Ubwo uburyo twaje ababyeyi bawe. Ngo nta jambo ufite, ceceka ngo narakubyaye ntabwo wambyaye, urikumva neza sha? Gira vuba, wajye wumvira ujye wumvira se. Ahubwo impamvu yadusuzuguye ni uko aza mu rugo akicara, uba wicaye hasi, nacara hano, va kuri iyo ntebe. Umva rero shari, ntuhaguruka ariko. Oya, nayijya. Navuga ahagaze aha ngaha, uretse mbanze ngo Ishyiraho. Turavugana ariko njye nicaye. Ubundi Ako ko numva ushaka kwicara. Ariko twamuha icyubahiro, ngaho nikicaye, cara. Ngaho yicara. Urimo icyubahiro. Wese ubwo ninjye ugiye kuguma aho uhagaze. Wowe wicara aho hantu. Ariko se sheri, wakwicaye rebe ko ari ngiriya. Niko banza unyumve. Urahagarara nka bombo yo ku gati. Banza Ari iwanyu. banza unyumve, niko musore. Yego. Ariko ngo wipavira kiriya cyana cyanjye. Uriya mwana wawe twahuze guya. Urakigigira, urakibasha. Uzamutikura mu buriri akayibasha. Ako se mufite ikihe kibazo? Umudamu nawe. Ndebera uyu mugongo. Mugeze mwumva ko atashye? Ariko uyu mugore wanjye nawe yarasirimutse. Mugeze mwumva yuko atashimye urwuri? Yashimye urwuri. Eh. N'urwuriye. N'ubwo twahuze urwuri, uraye mu minsi iri imbere araba yabazanye akuze. Waramutimbuye, uramushobora pe. Aho Muzehe, ndebe. Aho kugira ngo wicare ku iyo ntebe, urabanza ukayisorana 200,000, umukobwa wanjye nkahita amuha miliyoni 2, urabyumva ute? Muzehe rero Urifitemo? Turasa ku ntego. Noneho nakicara, noneho kuva mbanje kukubwira iryo jambo. Numve ko hari icyo utobora mw'ayo matwi yawe ngo umbwire. Ariko se sha, ubundi uri kwanza? Njyewe ndi uwina. Wowe inaha? Inaha se turi urahazi? Ubwo mbukiye mu rugo nk'inturubutsi, umenya aho ariho ni kwa Ndangaho. Urabona rero, twebwe iwacu ni kwa Mbuga Sagikeri. Ariko ntabwo ari wo kwa Kanyumba. Kanyumba. Kanyumba wa nani? Ni sawa. Wowe maje kumenya soba twabanaga mu Oya, reba hano. Garagaza iyo sura yawe. Oya, nayo ukomeza gufata umugabo we. Uyu mugore ariko ntafashe gutya. Oya, ariko bamubwire. Nyine vuga utamukoraho, vuga utamukoraho. Uyu mugabo nyine twambuye mu kidini. Yewe. Oya, vuga utamukoraho. Yemuko tuza. Ahubwo yicisha Tumvikane. amagi n'umugabo. Umva rero bawe. Ahubwo nizere ko utuzaniye amafaranga yacu. Umva. Nyine vuga Mukobwa, uretse gato. utamukoraho. Muzehe wa bano bantu ni bande waneje? Ngana haguruke neza nyine. Ugasanga yamwabipanze. Haguruka. Ariko se Haguruka uvuge uhagaze. Tuvugane banzu umunuzi. Oya, haguruka ahubwo duhereza amafaranga yacu. Ubwawe wajate. Hagarara hano nawe. Hagarara hariya. Ndaguha ijambo. Tunge- Mbanze nivugane n'umukwe wanjye. Hagarara hano. Ikibazo Oya. gisa ni amafaranga yacu. Amafaranga yagiye tureba, oya, ntaza, ntabwo Ntabwo bitureba. Imana ndamuhagarara. Amafaranga turabivuganaho nyine. Mukobwa, wibombya, wibombya, udashaka kumumbya amafaranga yanjye ngiye gukora mana. Dushaka amafaranga yacu ariko. Kwibwirana we tuma twibwirana ngo uturuka he, uvuka he? Amafaranga rero ukuntu bimeze, amafaranga ntibubahe kuko umukobwa twamaze guhuza urugwiro. Ntabwo ivu nda uramase urama amafaranga yanjye nakubwira ngo yame. Yewe, nabaga mu kimina cyane. Yego, wagiye unatwambura ibyo vuba. Yesu uranze. Si wowe watubikiraga se? Ndakuzi. Mwahuriye se ko twabaga turi kumwe ku ishuri? Uyu bamwita Nsuki. Ntabwo ariko yitwa aho ngaho rwose, uri kumubeshya. Umva mukobwa. Umukobwa aje kukubeshyira. Tuza. Mwarazi ko muza muhorera hasi. Aramubeshyera. Uyu mukobwa rero ajya nkurikirana, mbura wasanga mbonye akavuga ati reka Ngo wingenge. mwabaye inkurikirane mwese. Umwe Mwarakurikiranye. muri mwakurikira undi. Ngo murutuma yibobo. Ubwo se bo ubwo baratubwira iki? Namwe nimunuke, ntabwo ndi. Umwana wanjye uje kumuteza marine nk'izi ngizi. Umva rero mumbwire Tubanze madamu nako tuvugane. wa mukobwa we. Ceceka ngaha tubanze tuganire neza. Ariko se sha, ubundi izo nzara zawe wajya ubanza ukazica? Inzara zanjye rero zino Cyangwa zivamo. uca Iyi ni kujya guca imigisha. kuri bijumba. Iyi ni imigisha y'abasore. Ese madamu nk'aka None chéri wanjye, ko nta nzara afite nuko nta urareba hari icyo mbaye? Ariko mureke. Mushyiramo n'iby'amafaranga yacu. Ni amafaranga yawe. Ni gute mushingira agasore nk'aka ngaka kagiye kambuye itsinda? Madamu, uvugana Tuzi ahantu bahuriye. Vugana n'umukobwa wawe. Uyu nguyu Naze yarafata ijambo mu tuvugane. kanya, niko sha. Nimuvugane Baze nawe. tuvugana. Uremera kumva umwana wa miliyoni 2, umukobwa wawe? Muzehe rero. Igitonore. Tujye tugira hariya twumvikane nk'abantu b'abagabo. Uyu utamuzi. Umva rero mubwire wa mugore we, umva. Muri iyo mwana ari bugore abanza aduhe amafaranga Ako yacu. si ubwo waretse niba ari kumvikana. Mureke ikibazo kimwe gikemuke. Reka twumvikane. Gikemuke gute? Twumvikane nk'abantu b'abasore, ihene y'inka ngiye Kuko wanyicariye no ku ntebe yanjye. gutuma mvugishwa muzehe. Wanyicariye no ku ntebe yanjye. Akadigi ubundi karimo icisha. Ariko se muzehe, ko ushaka kumva uko ushaka kunkuramo inda bimeze bite? Rega nabonye urwo rubavu rwawe rungana nk'urw'isekurume, nawe ati ese uru rubavu ruzashobora umukobwa wanjye? Nagira ngo numve ko rurimo. Umukobwa wese wumva ataka yuko kwa jene abikurikirana. Gusa ubundi iyo urubavu rwawe rwivanze n'urwiwe, ubwo ubasha kumva urwawe uko rungana. Duhuza urwuya nyine. Narinje ngo numve ikintu muri buganire. Miliyoni 2, miliyoni 2 ngo Kiriya gitondo ari bazemera imitwaro. ute? Fata tujya muri salo. Miliyoni 2 ni izi. Miliyoni 2 sari mu kayimba. Sare. Ese dufite sare twaguha? Kasare mu Jya kibuno cyane. kuyikodeshereza. Sare sanga niho baza gusarira sha. Urabona rero, uriya muntu twabaga mu kibina kimwe, ndagira ngo muyobye umurari mbe ngiye njyanye n'umugore wanjye, ndaza kugaruka nimugoroba. Ako se ubundi witwa nde, utatubwiye izina ryawe? Ngewe nitwa Nsuki. Nsuki? Nsuki mwenye Munyari. Munyari? Munyari wo kwanje? Ni Munyari kwa Gikeri. Bikeri wa Ndabaga wa Bikeri bya Kazungu. Miliyoni 2 ni iyo, ubwo natwara umukobwa tukazagaruka tuje gukwa no gusa. Miliyoni 2. Chéri, urazumva utumusha. Ariko Kose miliyoni mwakomeje 2 kuganira gutya, amafaranga yanjye narayabona, bimeze bite? Amafaranga mu matwi wowe. Gusa amafaranga ngemba mu Wegera kibina amafaranga. cyawe. Reka nkubwire, ubundi banza ukuremo n'iryo kote. Irigo. Banza ukuremo. Umva rero nkubwire. Umva nkubwire wa musore, ikuremo. Iri kote nambaye bururu ndamutse Ahubwo ndikuyemo se wayo. mwakuramo amakote wazaza Narikuremo. miliyoni 2. Ngaho ureba ngo ukuntu nabaga mu kibina. Aka ni akabo. Ikuremo. Nta kote nkuramo ariko. Nyuma amafaranga Iyi ni imbwa tunayo. Urubavu rwawe rwose, mana yanjye. Twese bayijyana ni uko ndeba. Urareba nawe uko duha amafaranga. Gusa iki gikobwa cyo nagitumye kuzana imbwa. Imbwa gusa nk'ahangaha koko. Imbwa nk'izi ngizi ubutunzi. Ni imbesire, ni ingetura. Yaba atari imbwa se buriya baba bamukuyemo ikoti. Ni kamanayi, imbesire. Uyu uriya mukobwa ahubwo wasanga yarimo aramubeshyera. Se ubundi uriya mugabo Hari ubwo se baziranye? yumva utiryamanye iyo muri kumwera. Burafata he? Nabonye. Ariko aba bantu bari kunsiga mwebwe muri aho ngaho mu ikote ryanjye sha. Ntabwo wagenda utamaye amafaranga yanjye ariko. Ariko sha, ubundi za Wowe. Kuko yarabaye igisambo we yarabaye igisambo. Ari kuba Zana hano, zana hano, cara hasi, cara hasi, cara hasi sha. Ka kagabo ni akabwa koko, Mana yanjye. Ni imbwa irindaga miliyoni 2. Yabaye miliyoni 2 gute? Ahubwo uyu mukobwa niwe tugiye guhana. Ubu umuntu agiye Oya mama, kumukubita. ntabwo wamfatira uwo mwanzuro rwose. Ubu tugiye kumukubita nawe.